Nyine Ariko urashaka kumufasha. Hari imyaka abana b'abahungu cyangwa b'abakobwa bageramo baba bafite amazi twita Yewe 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 yewe, sesesi rumeze mbese ko ukamuha igitoki gisobanutse. Abandi bagatanga igitoki, ni ubwa mbere agitanze, nibwo wagitanga arata. Yego. Yo. Ntabwo yibeshye. Ihangane disi. Iyo umuntu agitanze bwa mbere aba afite amasoni, ntabwo wabyumvishe ngo bakina iby'abana. Ni tukiri abana nyine. Bakora iby'abana. Nza kubibwira mu rugo ko ngo ko abikunda, igihe kiragera aza kubibwira mu rugo ko Nubibwira mu rugo ko abikunda. mbikunda, mbasaba ko nabikora. Baguha go ahead, barabyemera. Bati genda ubikore. Ese uzagira umunwa kugeza rya Tukabyara abana ugasanga turaterana amagambo. Nakwita umwana wanjye rwasa ubutari, umugore akaza ngo rwabuze urwasa. Tete uri tetema. Mwah. Tetema, tetema. Yesu we. Tetema burya abatagira ubwami babeshywa byinshi. Bajya bavuga ngo tetema atwara abagabo b'abandi, ngo mbese abagabo ntibakikoza abagore babo, mbese ngo harahiye. Ariko mubwije ukuri, nanjye ntabwo nsubirayo. Jama, uri serious? Ntabwo nsubira rwose tetema. Umva rero Sherifu, ngiye kujya nkurinda, sibyo? Nkurinde n'indindagizi, ariko kugira ngo nkurinde neza, buriya nshobora kukurindisha umwe hariya naca aha akanzenguruka. Njye ngiye kujya nkurindira mu maguru. Ubu ufite umwana, warabyaye? Narabyaye, mfite umwana, ntiwamubonye se? Oya, nagize ngo uriya ni uwo mu baturanyi. Oya, uriya niwo nabyaye. Urasa afite imyaka ingahe? Afite imyaka 2 n'igice. Papa we se ko atagufasha? Reka, nta kigenda, nta papa agira. Reka, abayeho nk'imfubyi. Kubera iki? Reka reka. Ni umuntu wabimbwiye njuga yarabimbwiye ati wowe vuga ibi n'ibi, nawe maze kunywa konyagi ndabivuga. Uzi ko ka konyagi buriya kajya kansemba. None se njyewe nari nzi ko buriya ufite smartphone, uzi TikTok ibiberayo. TikTok, reka da. Reka nkubaze ikibazo yaka cy'amatsiko, mikorofone uyibuke neza. Iyo bavuze TikTok nawe ukumva TikTok, uba wumva imeze gute? Uba wumva imeze gute wenda muri imagination yawe? Njye nagize ngo ni umuntu wirirwa nyamamaza mvugaho ibigambo. TikTok rero ntabwo nzi ngo niba ari umuntu, niba ari igiki. Ahubwo wowe ubimenyereye wansobanurira nkamenya TikTok ngo ni 7, 700,000 kongeraho ibindi 700. Ngo byaba kangahe? Byaba 100,000,000 n'amafaranga. Miliyoni ni Miliyoni n'300,000, 400. Ufashe 700,000 ukongeraho magana Mbese urumva arindwi. atari oya, miliyoni ntabwo irageramo ko miliyoni n'500,000. Miliyoni, urumva miliyoni arasabuka, ararengaho. Miliyoni ararenga. Nyine urumva ufashe 700,000 ukongeraho 700,000, ubwo Ni byaba miliyoni n'400,000. Wumva se? Urumva atari byose. Nibyo, Josephine yagusekaga, ntabwo azi ko imibare yizi neza. Hanyuma wowe Josephine, ufashe 500,000 ukongeraho 500, sibyo? Ni kangahe? Njye ntabwo mbizi. Kandi wabwiye ngo wacu. Ariko njyewe ni ukuri kw'Imana, mbonye amafaranga namenya kuyabara. Mwese ko natarayatunga, nkayatunga se mbibwiwe n'iki? Niko nyafite nazajya mbimenya nyine, nkamenya uko nyaze. 100,000 twongera 100,000 byaba angahe? 100,000 wongeyeho ibindi 100, tubwo nabimenya. Yesu. Icyo yagomba kureka nanjye nkabona ko turi kumwe, wa mugani n'iyo avance akayibona. Hacya Mungu ndagapfa sha, unyizere, unyizere, ntabwo naguhinduka. Sha, ahubwo nituva imbere y'iyi kamera ya X-Lash tugende mu avance rwose. Umva izo ngo zasenyuka rero, ngo zasenyutse zijya. Ni njye munamba wa mbere. Ye. Mu Rwanda cyangwa muri Afurika? Muri Afurika. Uroza ntibagaruke. Ndoza ntibagaruke. Uvuga ngo ni ya mvura itagombera umutungo. Aha nzajya nemera nyagirwa. Nshaka nzatohere rimwe n'ubundi birangiye. Aho kujya ubwira n'abandi. Siko ya mbunda nayibagiwe ahubwo. Nanjye imbunda yanjye yaraheheye. Mbega imvura yibagize imbunda. Mbega ubu nakogeje wibagirwa n'imbunda. Ahiye koko. Yego. Hatari cyane. Akira pirate original nayibonye. Original wayibonye. Izagera ibisambo inzererezi ariko original izagera se umuntu umwe. Kubita. Sibura. Uyu mugabo.